Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku imvano y'izina Ingangurarugo. Izina Ingangurarugo ryakomotse ku matwara y'abana babyirukanye na Sezisoni nawe akiri umwana muto. Ubwo abana b'Abatutsi n'Abahutu babaga mu rugo rwa nyirakuru Nyiramavugo Nyiramongi baramukeje ngo abahake. Bageraga nko kuri 30 barimo Bisango bya Rugombituri wareranwe na Sezisoni kwa Rwogera, bakabamo na Mugugu wa Shumbusho. Abo bombi nibo baje kugira ubutoni bw'akadasohoka kuri Rwabugiri, rubanda bakurizaho kubyita urutwe rwa Bisangwa na Mugugu, ari byo kuvuga uburinganire mu butoni cyangwa urukundo rureshyeshya babiri. Nuko Sezisoni ahimbazwa n'abo bana, arabahaka, abahakisha inka z'ibyondo, bakaziragira mu buryo bwabo, bakazibyagiza, bakajya kumasha uruti n'intembe, bakarasa imbeba n'inyoni n'ibindi. Uko bamasha, uko abahungu b'ibwami babitegereza bakabatangarira. Nibwo rimwe uwitwa Sekufi yabyatuye mu gitaramo, abogereza Rwogera, araterura ati hariya hari abana babana na Sezisoni ariko bazi kurasa bitari nk'iby'abana bandi, ati aho bazakurira babitege. Rwogera arabyumva aribika mu mutima. Bibaho abana bajya kwa Rwogera bakumva abakuru birahira Rwogera na ba shebuja. Rimwe Bisangwa abaza Sezisoni ati mbese ko abandi birahira ba shebuja ngo babahaye inka, twebwe ko turi abahange bawe tuzakwirahira ryari? Abakuru bumvise iyo mvugo bati muzamwirahira yabonye inka zo kubagabira. Rwogera n'abahungu barabiseka. Abana bageze kwa Nyiramavugo babaza Sezisoni bati ko bavuga ngo tuzakwirahira watugabiye, inka uzatugabira uzazivana hehe? Undi ati nzazisaba abatware ba data nzibahe. Ubwo ajyana nabo kwa Nyirimigabo. Agezeyo aramubwira ati nzanywe no kugusaba inka zo kwihera abagaragu banjye. Nyirimigabo amuha inyana z'ubushyo. Sezisoni azigabiye abo bagaragu be ntizabakwira. Abwira abazibuze ati namwe nzabasabira Rwogera izanyu. Abana barashega bati jya kuzimusaba uyu munsi natwe tugabire. Sezisoni ajya kwa se ati nje kugusaba inka zo kwihera abagaragu kuko izo Nyirimigabo yampaye zitabakwiriye. Rwogera asubiza Sezisoni ati sinabonye ufite inka nyinshi wabagabiye mu zawe. Ubwo yamubwiraga za zindi z'ibyondo abana babumbaga. Sezisoni arahora arakaye n'abahange be. Ageze imuhira arega Rwogera kuri nyirakuru Nyiramavugo atubonye Rwogera ngo musabe inka zo kwihera abagaragu, maze ambwire ngo nimbagabire z'ibyondo. Nyiramavugo ati rekeraho mwana wanjye, nzakwihera izawe bagabire. Hagati aho Rwogera ajya ku karubanda, asanga abahungu aho bakina, bamwe batera inguta, abandi basimbuka inkiramende, abandi nabo barasana impiru. Abibonye bimwibutsa b'abana babana na Sezisoni, arabahamagaza baraza n'uduheto twabo, abategeka gufora. Bose bafora neza barabishimwa, babashingira uruti baramasha, baruhamya bose bitangaza abakuru, batera imyambi. Nabwo barabishimirwa. Bigeze mu mashoka, Rwogera ajya iwe mu rugo, ahamagaza inzoga aha abahungu. Abana babazanira ikigage baranywa. Mu gihe bakinywa, abana bahagama Rwogera bati tubwire igihe uzahera Sezisoni inka azatugabire natwe tujye tumwirahira. Rwogera arabihorera. Abahungu bati mbese ko bakubaza ntubasubize biragenda bite? Undi ati nabonye ari abakogoto, bararebe uwo batera bamunyage. Abana barita mu gutwi barahora. Barashyira barataha. Bageze kwa Murorunkwere nyina wa Sezisoni baramubaza bati ko Rwogera atubwiye ngo tuzarebe aho inka ziri tuhatere tuzinyage, none ntaho waturangira? Murorunkwere ati ni mu Indorwa niho haba inka nyinshi. Baravugana bati kandi gakoko muraze tujyeyo. Barigendera bajya kurasa imbeba. Bugorobye barahindura. Mu mahindura umwe muri bo arababwira ati basha muraze dutere intarama za Rwogera tuzinyage tutagombye kujya Indorwa. Imigambi barayinoza. Sezisoni abwira Nyiramavugo ati ngiye gutera Rwogera munyaga inka nabonye iwe. Umugabekazi yumvise ayo magambo aramusetsa ati genda umutere. Ubwo atuma kuri Rwogera ati witegure Sezisoni araguteye n'ingabo ze. Babigira ibitwenge by'amadago. Mu gihe akibirimo iza Sezisoni ziba zigeze ku karubanda, ibyivugo zibivaho, imyambi zirayirekera. Ibwami bati karabaye. Abana biroha mu ntarama barazishorera, abashumba barajumarirwa birabayobera. Ibwami biburujijo n'ibisetso bati izi ngangurarugo tuzikitse dute? Rwogera agiye kubarakarira. Abahungu bati wirakara ni wowe waraye ubabwiye ngo aho bazabona inka bazazinyage. Arabatumiza n'inka banyaze, arababaza ati kunyagira inka hari umwenda wanyu mbabamo cyangwa se murampatse? Barahora. Arababwira ati cyo nimurekeraho nigure. Abaha inka zibakwiriye barataha. Izisagutse azirekera Sezisoni. Noneho abari aho bati ni ingabo nk'izindi, nimuzishakire izina. Bamwe bati nta rindi ritari ingangurarugo, kuko nta wundi wahangaye kugangura urugo rw'ibwami, ni ukuvuga kurutera intugunda. Nuko izina rifata ubwo rirahama. Aho Rwabugiri amariye kwima ingoma, indi mitwe y'ingabo baremye izisanga uw'ingangurarugo babyirukanye, baba batyo umutwe w'umurangangoma ya Rwabugiri. Bamwe mu ngangurarugo n'aba bakurikira: Bandora ba Ruburika, Bicaho bya Ndungutse, Birara bya Rwakagara, Bisangwa bya Rugombituri Migambi, Bitanga impuruza bya Ritararenga, Gakwavu ka Shyirambere, Gashagaza ka Shumbusho, Gashamura ka Rukangirashyamba, Kabare ka Rwakagara, Kabeja ka Nyiriminega, Kamanzi ka Mirimo, Kanuma ka Byabagabo, Kayijamahe ka Sayinzoga, Kinigamazi cya Kabatende, Mbonye uwo ntuma wa Murengezi, Mabago ya Rwayega, Mirinzi ya Nyiragisasira Intore, Mugugu wa Shumbusho, Mugunguje wa Rwayega, Muhindangiga wa Rwamwejo, Mukemba wa Mbonye uwo ntuma, Mushumba wa Sayinzoga, Mwana ya Bidaga, Ndabarinze ya Nyagahinga, Ntambara ya Rubindo, Ntizimira ya Rwakagara, Nturo ya Nyirimigabo, Nyamihare ya Rufifi, Nyamudende ya Gahumbi, Nyamurinda wa Kajeje, Nyiringango ya Nyagahinga, Nyirumukumba wa Serubabaza, Rubibi rwa Kayiru, Ruhararamanzi rwa Shumbusho, Ruhinankiko rwa Rwakagara, Rumashana rwa Mbonyuwontuma, Rusharaza rwa Ruziga, Rutarindagira rwa Rutishereka, Rutebuka. Rwakatabirora, Rutore rwa Sagatwa, Rutsindura rwa Nyamugabo, Rutuku rwa Sayinzoga, Ruyundo rwa Kajeje, Rwabatambika rwa Ndamutsa, rwa Gitare rwa Runanira, rwa Gitare rwa Rutishereka, rwa Mpembwe rwa Nkusi, rwa Ngampuhwe rwa Nkangura, rwa Ngeyo rwa Nyirindekwe, rwa Nyonga rwa Mugabwambere, Sebajura ba Rwakagara, Sebushumba bwa Nyagahinga, Seruhina rwa Karonkano, Sehene rya Rwabamba, Sempunga ya Kanyamuhungu, Zimurinda rya Semurima.